Ntago wamarana n'umuhungu umwaka cyangwa ibiri mutari mwakora ibyubashwe. Muraho, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza. Abatameze neza mukomeze mwihangane. Kwihangana bitera kunesha. Kuna nigeze seriye. Sindi seriye. Who are you? Ndasuhuza abantu mwese mwese mukomeje gukora subscribe, comments, share and likes. Mukuri mukomeze mukore subscribe. Ndacyafite ibintu byinshi byinshi byiza byo kubabwira. Ibaho muriza umutima ubabaye mfite kukubwira komera. Nimba wumva ubabaye muri iri joro komeza wihangane. Ndabizi ko abantu bose kuri iyi si ko hatabuze n'umwe utameze neza. Ya nimba wumva weho nkurikirana kuri YouTube yanjye ukaba ubabaye komeza wihangane ukomere. Uyu munsi ni weho ariko ibyo bizashira nawe wishime. Ya nizera ko mwavuye muri Valentine days mumeze mbie. Baguhaye akarabyo cyangwa amenye ibindi hari nako nabonye nuko mwakoze ahubwo ndarwaye ndi ndembe. Nabonye utunini bange muri utunini. Yesu we umva n'ukuri narishimye nanyeretse urukundo rwinshi ndi gukomeza nabibona muri comments. Ntabwo YouTube channel yanjye wenda ije ari kuvuga ngo tuzatukana tuzagira gute. Ya ni ukungurana ibitekerezo ukanyungura ibitekerezo nanjye nkabungura ibindi. Sibyo utwonzi nka tubabwira udutips tumwe na tumwe nka tubabwira namwe mukanyandikira muri comment muri kumbwira utundi yigo. Ya so rero nje kuvuga ku bya Valentine's Day ndajyange na ncome kamuntu tundi tundi mbese ni ukuganira nta by'ubwenge bwinshi burimo. Rero nabonye nyine Valentine's Day ndayumva ako njye ntago nyubahiriza mu buzima bwanjye navuka sinyubahiriza kubera ko urukundo nyarukundo ruhoraho. Sibyo urukundo nyarukundo ruhoraho ntago ari kuvuga ngo ni umunsi w'abakundanye ngo nturangize ngo ugende ngo upape ngo uguhereze umukunzi. Wari uzi ko hari n'abarwigurira? Hari abarwigurira bakarugufotora ngo nanjye nguru singuru naruguze karugwa muri studio yanjye urunurwo muri studio yanjye ariko ntukabone wenda ngo uwundi ngo bamuhaye ururabyo ngo wumve wenda ngo urababaye ngo wumve wihebye ngo ngiye kwereka umugabo wanjye ngo atamuhaye ururabyo. Urukundo ruhoraho ntabwo ururabyo ari rwo rwangombwa. Urukundo ruhoraho niba umuntu agukunze ntabwo ari ngombwa ngo wa munsi. Ese ubundi ni gute tuvuga ngo ni umunsi w'abakundanye? Umunsi w'abadakundana uzaba ryari? Ariko ari I can't wait. Umunsi w'abadakundana uzaba ryari ko nabo babaho badakundana? Ariko ntabwo ibyo ngibyo ari byo twashamararira. Murazi ko hari
ubungubu ugomba kubona wenda ngo ubonye nk'inshuti yawe ngo yapostinze ngo bampaye izi gifti ngo bampaye izi gifti ngo nyine ngo umugabo wanjye ngo yampaye izi gifti cyangwa ngo mu boyfriend wawe yaguhaye izi gifti ngo nurangiza ngo uvuge se ngo kubera ko umugabo wanjye ngo ngiye umugabo wanjye ko atampaye wumve mbese urababaye excuse munyihanganire ndarwaye ngo wumve ngo wehe ngo urababaye ngo ntabwo umugabo wawe yaguhaye ngo cyangwa boyfriend wawe ngo cyangwa girlfriend wawe ntabwo yaguhaye wibabara ntabwo ururabyo bifutuye ko agukunda urukundo ni ku mutima nimba umuntu agukunda ahora mu rukundo ntago ari ukuvuga ngo wenda ngo ni ukuri ari uriya munsi iminsi myinshi agukorera ibintu byiza byiza pe ariko nk'uriya munsi bashobora kuba banakubesha wenda ari nka bangahe bose bakaguhereza nk'izo ndabo cyangwa wehe ubesha abantu bakaguhereza nk'izo ndabo ko ari indabo indabyo bakaziguhereza ariko nta rukundo nta naka urumva akaziguhereza rero wihura utararubonye gira kwihangana ntacyo ururabyo ruvuze icya mbere ni urukundo kumva ko umuntu agukunze yakakwereka ibintu mbese arega nta nubwo ari ukuvuga ngo wenda ngo umuntu ngo urumva ngo yankunze ngo iki ni urukundo ni ibikorwa umuntu nagukorera ibikorwa byiza byiza pe nawe ukabibona ko ari byiza ari igihe ubona ko nyine ari urukundo gusa ariko ntago sinzi urukundo ruracanga urukundo ruracanga pe ariko nyine nawe ntago wayoberwa umuntu ugukunda burya umuntu ukwitaho nawe ukamureba ukavuga ati oye nimba arankunze pe agukorera ibintu byiza akugira inama mbese zijyanye n'ubuzima bwawe mbese ukabona ari umuntu muzafatanya ubuzima bwose ya ntabwo ari ukuvuga ngo wenda ngo urukundo ngo ni ukuba yaguhaye ururiya rurabyo urareba nko kuri Saint Valentin nyine abantu benshi niho baza kubera mbese niho cyane cyane ku bakobwa niho abantu bagira nk'ubujiji bwinshi se navuga ngo ni ubujiji sorry kuba mvuze ko ari ubujiji ariko mbese ni nkaho ntago ari bo ari abantu bose hari igihe wenda hari ntago navuga ko ari ubujiji sorry kuba mvuze ko ari ubujiji hari igihe nk'utyo nyine ubona nk'umuntu yaguhaye nk'ako karabyo ukumva nyine cyangwa wenda yakuguriye na gift like that nyine yakuguriye nk'ama gift nyine ukabona ukabona ngo uyu muntu nyine ngo arankunze urumva noneho nawe ukumva wamwimariyemo pe ukamukunda biri seri ukumva pe wamukunze noneho nawe ukamuhereza ubuzima bwawe bwose kagati kamata noneho mukagenda mukajya kwa upu noneho bikababera nyine ibyo ibyishimo mukabijyamo mukageraho nyine wenda nko mu urumva abantu benshi kenshi kenshi akenshi nk'ubu ngubu uzumva abantu nyine kuri iyi Saint Valentin yabaye muri uku kwezi uzumva mu wundi mwaka abantu benshi babyaye ukumva kuko nyine ni urukundo kandi abenshi bumva ko kuba mwakundanye ntago wamarana n'umuhungu umwaka cyangwa ibiri mutari mwakora
ibyubashwe avuga ibishego sinshaka kuvuga ibishego sinshaka kuvuga ibishego ibyubashwe ndabizi umuntu wese ufite mu boyfriend umuntu wese ufite mu girlfriend nago bamara n'umwaka cyangwa ibiri batari bakora ibyubashwe ibyo byubashwe rero bivamo mutoto upa mutoto mwamwiteguye ibintu byinshi rero ari nkuko nyine umubona ngo nyampaye turabyo ngo yarankunze ngo yankoreye ibi noneho mukabyara mwabyara umwana ugatangira nyine wenda tukamwihambiraho nkuko nyine yagize yaguteye ndukavuga ati nge sinavuga wenda nuko mwihambiraho so ubona ngo yaguteye inda ukavuga ati se ndajya he ndakora iki kandi muri uko kugutera inda wenda uracyafite amahirwe menshi cyane yo kuba wagira ubuzima bwiza bumeze neza ukabyara umwana wawe ameze neza ugakomeza ubuzima bwawe bumeze neza utagiye wajya mu mihangayiko ikumva so nge rero ukuntu na udutips nari nshaka gutanga nyine ku bantu bameze nk'utyo abo bizabaho muri next year ndabizi ko nyine ariko no muri uyu mwaka nyine urumva bazageza mu wundi barabyaye ntuzafate ngo wihambire ngo nuko bagutenda cyangwa wenda ngo nuko ugiye kuzabyarana n'uwo muntu ntuzamufate ngo umwihambireho uri kubona afite imico itari myiza ukubona iyo mico itari myiza akiri mukiri abasheri n'abashushu mutari mwabyarana n'uwo mwana niko bizagenda byiyongera sibyo two no tips komeza we wihagarareho ukomere ushikame urashoboye umva urashoboye nubwo uri umugore urashoboye yego hari ahantu henshi hariho muri iyi si ni byinshi bigoranye hari igihe uriho utavuga ati sindi bubona icyo nk'umwana reka nihambire ku muntu umva umwana iyo yavutse aba yavutse pe cyangwa iyo namufite guhura n'ibintu byinshi bigoranye ariko ubu namufite nwese aho kugira ngo ukomeze umwihambireho muzagere na wenda naho kubana mukomeze mwiyongera abana mukomeze mugira abandi bana uko niko witera imiruho uko niko uba uri kwitera imiruho icyo nzi cyo ndabizi yuko n'abagore barashoboye pe kandi n'abagabo nabo abagabo barashoboye nyine kuko ari abagabo kandi narubwo ari nako bose abagabo bihakana abana cyangwa narubwo ariko abagabo bose bumva nimba baguteye inda ngo bagufate nabi bakugire nabi bumve bakwihakana bumve bagutesha umutwe mugabo nyamugabo arashikama sibyo umugabo nyamugabo arashikama pe nkuko n'umugore n'abagore nyine nyabo abagore nyabo umuntu wese uzakubera umugore muzima ya uramubona umubona hakiri kare pe uramubona si ukuvuga ngo wenda ngo uravuga ngo imana ngo niyitanga ngo bagore ngo imana ngo niyigira gute uyi ubundi n'imana yego nayo irabikora ariko icyambere ni ukuba wabonye ubundi iyo umuntu mumaranye igihe uba wanamubonye mwana wana mumenye pe
rero no biba ari ukugerageza tugakomeza tukagerageza gutyo rero ikindi icyo nari nshaka kuvuga nyine ni ukubabwira ati uwo byaramutse bibayeho ukabona nk'uwo mugabo nyine nk'uwo musore wenda mwabyaranye cyangwa ukabona nk'uwo mukobwa we wateye inda nawe ukabona ntago ashobotse kuko ntago abagabo bonyine niba badashobotse n'abagore ntago dushobotse hari abagore nabo ubona badashobotse ya twese turi abantu haba abagabo ni abantu nabo n'abagore ni abantu twese ntago dushobotse icya mbere ni ubwumvikane nubona uwo mugore wateye inda ukamubona ko nyine mwese muba mwakoze ibyubashwe mwembi muba mwabikoranye kandi ntiba mwagiye ngo musezerane ngo turasezeranye ngo tugiye kubikora ngo ibiri buvemo byose ngo mbese turabifatanye buri wese nyine murabikora kwishimisha ubundi bikavamo ibindi nyine bikavamo umwana urumva rero ntago bifite kuvugwa ngo umugore weho ngo nubona ngo tuvuge ngo abagabo ngo nibo badashobotse bonyine cyangwa ngo abagore ngo nibo badashobotse twese turi abantu twese turagenda tukakora upo turaryama ubundi bikavamo uwo mwana rero ntago dufite kwirengagizanya ariko nimba ubona bidashobotse ukabona uwo wabyaranye nawe nimba uri umugabo ukabona uyu ntashobotse mbese ukabona igihe mumaranye ukabona ntashobotse kuri wewe mureke ushaka ushobotse ureke kumutera umwanya we n'igihe sorry reka gukomeza umubyaza kwari kumukoramo akazi kumubyaza umusaruro nawe nimba uri umugore ukabona umugabo mwabyaranye ntago yari mbese ari kugushobokera muri icyo gihe mutari mwabana ukabona ntabwo ari kugushobokera wita umwanya wawe ita kuwo washize ku isi wamushize ku isi atabigusabye mwiteho wirinda wahangana ngo uhangane mwiteho umwiteho witonze umere neza umwereke urukundo nawe isaha n'isaha azakwereka urukundo uwo mwana wawe ariko si ikiganiro nakigize seriye we nabaye seriye kameramani wanjye ari guse kamera wumeni ari gusinzira umutoni jizere ari gusinzira ariko nabikabirije nanjye nigize seriye none shamana sinzi ikindi nababwira rero tena haba abagabo haba abagore ntitukarebere ku bwiza nguvuge nguriya ngo namukunze ngo ni mwiza ngo umugereho crush ngo kubera ko ari mwiza ubu ngubu muri iki gihe ntukarebere ku bwiza rebera ku bikorwa nimba uri umukobwa uzi ubwenge nimba uri umuhungu uzi ubwenge mbese abahungu nimba uri umusore uzi ubwenge ntukarebere ku sura si roho ngo ndagiye ngo mbonye umukobwa ndi umusore urugero ngo mbonye umukobwa ngo ni mwiza ngo uriya mukobwa ntukabyiteho mu buzima ibyo ngibyo ntabwo ari byiza ahubwo reba umuntu
Ego nago nakubwira ngo ugende ngo nawe urebe isoguro. Kanyisi isoguro. Oya si isoguro. Na ntago agenda ngo urebe ngo wenda ngo uvuge ati ngo ndareba ngo umuntu umeze gutya na gutya. Ahubwo we ita ku mutima. Urebe umutima w'umuntu umwiteho umwigeho. Ako urukundo ati mana urukundo ni impumyi. Tena nimba babwira ngo ugende ngo mwiteho uzitaho wenda mana we uzitaho karuhu ariko si tukarebere ku bwiza ntacyo buvuze ntacyo buvuze rebera ku bikorwa rebera ku bitekerezo by'umuntu ibya kera ni ibya kera n'iby'ubu ni iby'ubu ukarebere ngo tugende ngo tuvuge ngo uriya mukobwa ngahora yasutswe ngahora yiteye makeup ngahora yiteye nurangiza uvuge ngo ngo uriya ngo niyo narose cyangwa ngo urebe umuhungu kwese ngo uriya muhungu ngo mana yanjye we ngo yambara neza ngo ari kuri taye ngo agize gute ngo niwe nakunze cyambere ntugapfe guhubuka ntugahubuke guhubuka ni ukwica ubuzima bwawe bwose ukabushyira hasi excuse me iteho ugire gute ariko nukuri be careful izo nizo tips nari mfite kubahereza uyu munsi kuri Valentine mukomeze mwige ko basheri banyu mubiteho mubakunde mukundane aho umuhungu mukunde be serious reka kumutera umwanya narwaye mbe mu bitaro kama mbona uko nanze kubicisha irongo natashi bitaro nicyo nababwiraga ndabakunda mukomeze mukore subscribe mukore comment mukore share nukuri ndabakunda mwese abakomeje kumfasha bagakomeza nukuri ndabakunda bye